Bameze bite? Simbaza ngo bimeze bitewe ntabwo uzi uburyo umeze. Hako ugiye kuba urw'amenyo muri iyi karitsiye hose, kubyo uzaba wirirwa uvuga ngo cogoza cogoza, mba nagutwaye iki ku buryo wirirwa unsakuriza abantu bose bakampamagara ngo umugore wawe ku karubanda aba arimo aragusakuriza? Ese nkusakuriza ibyo mvuga ntabwo ari ukuri, ariko wagira akakunyita umusazi ahubwo ari wowe. Wambwira nagutwaye iki? Wirirwa umeze ku nkeke kuva mu gitondo kugera nimugoroba, wajya umpa amahoro nkanaruhuka. Guhoza ku nkeke, ariko nawe urabizi ko uburaya bwawe butakoroheye. Ejo bundi ntiwansize mu rugo ukajya gusambana na wa mugabo gakwerere uriya, ntabwo mwabikoze, ntabwo wageze mu rugo saa 4. Ariko uriya mugabo ngiye twarasambanye koko? Nagira ngo ndavuga si wowe wabaye uwa mbere mu kunsakuriza. Ah, ariko nasigaye ndanakwiyama undi se woba wagiye he? Uhera ngo Mutesi arasambana, woba wagiye he hasigaye? Nta kibazo. Uvuye hehe ubu? Uvuye hehe? Njye mvuye gushaka akazi. Amafaranga uzanye ari hehe? Gushaka akazi si ugukora akazi. Wagashije se wakabonye? Yego, nakabonye, ejo nzakajya. Avance baguhaye hehe, ko nzi ko ubona akazi bakahita baguha avance? Avance uzanye yinyereka, noneho ubwo tujye kuri busheri. Ubu ngubu inda gusa, inyama tu. Nose ndi kuvuga sinshonje. Ngo nigeze ukora mu gihe utarasasa inzobe ngo niba nkeneka nanjye ndavuga nta n'ikigitoboye uzambona ugenda usambane, baguha amafaranga wakuye mu busambanyi, uzi wakoresha icyo ushaka, nta kibazo. Mu gihe utaranyubaha nk'umugabo nanjye mu rugo ngo wemere uvuge ati ubwo umugabo wanjye nta mafaranga afite, utuze uvuge ati n'umuntu ndi mu rukundo rwanjye nawe n'umugabo wanjye sinjya kumusuzuguza, nta kibazo. Niba usanga ufite na gahunda yo kujya kurara, uzagenda urare, nta kibazo. Amafaranga ndagenda nkakora ibyo nkora, nkayazana mu rugo, nkahaha, ukaza ukarya. Ntabwo urya se? Ndabizana nkahaha, nkateka, mbese nta n'umunyu ujya ugura wa bake bazi. Umunyu ujya uwugura se? Si ibyo byose bireba. Uzi ikintu kimbabaza? Ni ukurya biriya byose uba wazanye, nzi neza ko ntazi neza ko wabikuye mu rugo, kuko mbizi neza ko ariho wabikuye. Ntacyo nahana. None ndi kubivuga utabizi, niho biba byavuye. Uraza ukabirya, usanga ku meza harateguye, ukarya. Kuki urya? Ahubwo wowe jya ugenda uzane, duhurize he mu nzu nawe. Nta Ni kibazo. ubwo nanjye ubona. Nta kibazo, reka twibanire gutyo. Nta kibazo, reka twibanire gutyo. Amaherezo bitazabura, abana tuzabyara Umva bizagenda nkubwire. bite havukiye muri iyi nzu? Ntega amatwi, ntabyindure. Uzaza ugenda usambane n'abo ushaka, uguhe amafaranga utunge uriya mwana wawe, nanjye nyaryo nta kibazo. Nanjye ndasambane n'abo nshaka, mbakure cyangwa se njye bankure, gutyo gutyo twibanire gutyo muri ubwo buzima tworose. Kuri icyo kintu uzazane sida nanjye nyizane foto, nta kibazo. Ikintu kimbabaje ni kimwe cyonyine: umwana wanjye ukuntu abyuka asanga papa na mama bari muri shyushyuru shyushyuru, induru zo hejuru, abaturanyi bobo turabacumuza pe. None se waciye bugufi ukareka imico mibi n'intangi? Si wowe Urajya mu wabanje basaza se. ngo bikumarire? Ariko abasaza b'iki gihe babizi ko bafite amafaranga. None se niba waranshatse ntayo wabasanze, ugafata igikapu cyawe ukagenda? Ubwo umpaye uburenganzira ngenda. Cyane, uzagenda. None ubwo ningenda ese abasaza ndabizi ntabwo bakemera umwana wawe. Ikibazo ni umwana mfite. Iyo mwana namufite, umwana se wakemera kumugumana? Ngira ngo ahubwo wakwisha gutyo uri kwisha wukura wigira icyawe wigira nari nzi ko uzagenda bakakwemerana n'ibyawe byose, ariko njye ukanyihorera. Mana, nawe urabibona, n'icogoza ni umusaraba wamaye, ni umusaraba. Mutesi, si umusaraba, hajya ngo ni soso soso we sora, ntabwo uri umusaraba koye. Ngenda umusaraba. Ntabwo uri umusaraba. Kandi ni wowe wabibanje. Nyine ninjye musaraba. Ni wowe pe. Ninjye wabibanje. Si uko Imana yibanza ikareba ubwitonzi mba mfite, ijya kumpa irisansi irisasi rineka mu nzu. Reka nkubwire, niba nanjye hari ikintu nicuza, ndicuza kuba narakubonye. Uricuza? Ndicuza. Ugenda ugasambana tugahurira mu rugo, nanjye nkaza tugahurira mu rugo, Kandi none nawe ugenda uricuza? Kandi nawe ugenda ugasambana tugahurira mu rugo, ni indaya. Nanjye unshinja ko ndi indaya, twese turi indaya. Ariko nanjye ndicuza, ubundi narabuze umugabo kugira ngo mujyeho. Nibyo, ari kuguteturura ko wari uhari warugumira, wazaga bose bakurongora ukigendera. Nari bine bwemere bakajya bansanga mu rugo bakandongora, ariko utagiye kunshyiraho n'uwo mugabo. Nta kibazo. Rero uracyari muto, uracyafite ubwo ubushobozi, igendere, nta kibazo, ngumane umugabo wawe. Sasa bébé umusigarane. Yajya Umusigarane, n'ubundi umwana ni uwase. Rwemere usigare none ubundi nanjye ndagenda pe, ndajya undi gushaka uriya mwana amafaranga. N'uwanjye. None ni uwanjye. Uriya n'uwanjye. None ni uwanjye. Ubwo utangiye amatiku nanone kandi k'amagambo yawe koko. Reka Mwana. tubiganireho neza. Ese nagorwa ko Igihe akanyota yazaga numva ko waze by'umwana sigaye nabyoze. Maze kuza mbaza umwana ameze ute ni ibintu bya danger, ako wagiye umenya ko abaturanyi wenda kubana neza. Tonde, igihe yazaga kubaza ngo umwana amakuru ye, ngo umwana ngo wiwe ngo ameze neza, urabyibuka n'itariki ndazizi we. None ubwo ngubwo ushatse kuvuga? Ndi gushaka kukubaza niba nyine ubyibuka icyo gihe. Ndabizi. Hanyuma se ajyaga kubaza ngo umwana we ameze neza, nta kiri hagati yawe nawe? Nose tuvuge ko utakitira umwana wa rubanda ko ari uwawe? Umwana wese ni uwawe. Ese Umwana wese ni uwawe. Ubu ndidagere ku buryo abantu baza bakubwira ngo umwana yumva ko ari ukwitirira umwana wundi wese mu wawe. Kubera iki se? We ni abantu se ujya ubitirira ngo bebe wanjye ameze ute kandi atari n'uwawe umwana? Sinshobora kubaza bebe, banza bamubwire soso utazantera Uvuga umushyi. utanunga urutoki. Umva nkubwire. Uvuga utanunga urutoki, nanjye narugutunga. Nanjye nsigaye narashize ubwoba, noneho inyama y'ubwoba narayitumye. Umugore wasambanye bajya mu bagabo ni kamere, ntabwo nakurenga, ariko njye ntabwo ufite ingumi ya kamere nk'agati. Uyimukubita arayimukubita, duhangane. N'ubundi turabimenyereye ko mu mudugudu twirirwa dusakuza w'inkorako, tumaze kuraba w'inkorako. Umbwire iki w'inkorako? Umujinya wawe bwakwice utananiyahura ahubwo ngo akone. Ati urashaka kurwana nanjye? Umva, winunga urutoki. Urashaka kurwana nanjye? Ucuruza, ndakwiyamye, winunga urutoki. Urashaka kurwana nanjye? Kwa kundi byahoze mbere, umva nkufata mu kibuga, ubu byararangiye, byararangiye. Urashaka kurwana nanjye? Umva, turwanye. Urashaka kugira ngo akameme ngaturitse? Bwakwica he gaturitse? Urashaka kumfungisha nakwishe. Umva, bwaturitse nanjye nkaturitse ubu ngubu. Mutesi rwose, kora icyo ushaka, umwanya ndawuguhaye. Igihe wahereye unoteza nkwikorera nkwihorera, none abantu Bakwise bigeze. Mutesi ngo Solange, bakwise nabi, uri ingegeri, uri inzoka, uri ingufu, uri mayibobo, uri indaya, uri kabwera. Sigaye ngenda abantu bose hano ku muhanda bakavuga ngo umugore wa nyindaya asambana na bariya bantu. Ikintu Ushobora no kwiha kibabaje. agaciro ukajya no gusambana nawe. Ikibabaje ni kimwe nuko wumva amabwire yawe bwite, uzabanza ufate ufatane n'abagabo bose uvuga. Akunda abagabo ni batakurusha amafaranga, bakurusha amafaranga kandi bazi no kubinoza neza. Ubwo rero jya ugenda. Ubwo ni ukuvuga ntabwo nta mafaranga mfite, sinzi no kubinoza. Ayahese? Sinzi no kurongora neza. Ayahese? Nta n'icyo. Nta na kimwe. Njye nyine ndabyemera, ntayo mfite. Nta na kimwe. Kandi iyo nayabonye umbwira ko ndenze. Usubese iyo umugabo afite amafaranga ugomba kumutetesha. Ubu rero mu gihe ntayo ufite, genda wumve ibyo mbwira, nta kintu ubwo uzuye. Ese uburayi urabukora imyaka ingahera? Kugeza mu gupfa. Sinkura amafaranga se tukarya tugahaga? Mubwize ukuri, si ubona soso? Bivuga utanugurutse. Si ubona njyewe mfite uburenganzira nk'umugabo wawe? Bw'iki? Ushobora kugutunga urutoki n'urushyi nkaruguceka. Urumuguta ndugukubita. Niyo gahunda ihari. Niyo gahunda ihari. Umwubita mwishyura, umwubita urushyi mwishyura urundi. Ubu ngubu gahunda ihari niyo guhangana, umuntu umwe agafata umwanzuro akagenda, agafata bag ye agapakira akagenda. Yaba wowe uzagenda, yaba nanjye nzagenda, umwanzuro nawe ufashe. Noneho niba warapanze kujya mu nyice, ngo mu nyice ujye usambana neza, ntakibaho, uribeshya, uribeshya do nyamukabikabi. Nzakwereka ko ndi umugabo muri uru rugo, ncogoza Benwa ari imbwa ntawe nzabikwereka. Si nayo mazina yose wirirwa wirahira gutyo, bari abagabo baje kukwereka. Ahubwo wowe tuza turye amafaranga y'abagabo, ubundi ugabanye amarere. Yego, gabanya amarere. Njye ndya amafaranga avuye gusambana? None ni imahangaza nagiye kukarya se? Ugiye kunsaza, uransajije. Yesu we, uransajije, ndumva ngiye gusara, ndumva ngiye gusara burundu. Bibaye byiza wanasara ugaturaga amashashi mu muhanda, ukamvira no mu rugo ukagenda. Ngo nanshenguka, genda, genda, genda. Umva ntabwo Genda nyine wabishaka. basanga, genda nyine ubasanga. Ni iki nakora ko, ni iki nakora ko umugore agiye kunsaza? Ni iki? Mana, ko wampaye umugore mvuga ngo agiye kumbera mama. None nari asambana n'umuhesi n'umugenzi. Nyaza nabimubwira akandusha kurakara.